Isomo rya mbere, isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli. Jyewe Daniyeli dore ijambo numvise riturutse ku Uhoraho. Icyo gihe Mikayeli umutware mukuru urenganura abana b'umuryango wawe azahaguruka. Kizaba ari igihe cy'amakuba atigeze abaho kuva aho ihanga ribereyeho kugeza ubu. Icyo gihe kandi umuryango uzarokoka, mbese abanditswe mu gitabo cy'ubugingo bose. Abantu benshi basinziriye mu mukungugu w'ikuzimu, bamwe bakangukire guhabwa ubugingo buhoraho, abandi bakangukire gukozwa isoni n'ubucibwe bw'iteka ryose. Ababaye abahanga bazabengerana nk'ikirere cy'ijuru, n'abazaba baratoje ubuhanga imbaga itabarika babengerana nk'inyenyeri iteka ryose. Iryo ni ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Isomo rya kabiri. Isomo ryo mu ibaruwa yandikiwe Abaheburayi. Bavandimwe, mu isezerano rya kera, umuherezabitambo wese yahoraga ahagaze ngo akore buri munsi imihango, atura kenshi ibitambo bihora ari bimwe, kandi bidashobora kuvanaho ibyaha. Kristo we, aho amariye guhereza igitambo rukumbi gihongerera ibyaha, yicaye iburyo bw'Imana ubuziraherezo, akaba kuva ubwo ategereje ko abanzi be bahindurwamo akabaho ko munsi y'ibirenge bye. Kubw'iryo turo rimwe rukumbi ryegereje ku butungane abo yiyemeje gutagatifuza. Bityo rero, ahari babarirwa nihaba hagikenewe ibitambo byo guhongerera ibyaha. Iryo ni ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Nyagasani Yesu nabane namwe. Nawe kandi muhorane. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu yanditswe na Mariko. Nahabwe ikuzo Nyagasani. Muri icyo gihe Yesu yabwiraga abigishwa b'ibyerekeye amaza ye, ati muri iyo minsi kandi nyuma y'icyorezo izuba rizacura umwijima, ukwezi ntikuzamurika, inyenyeri zizahanuka ku ijuru, maze ibikomeye byo mu ijuru bihungabane. Nibwo muzabona umwana w'umuntu aje mu bicu afite ububasha bukomeye n'ikuzo ryinshi. Ubwo rero azohereza abamarayika mu mpande enye z'isi, ahisera kugeza ku mpera y'ijuru, maze akoranye intore ze. Nimugereranye muhereye ku giti cy'umutini maze mwumve. Iyo amashami yacyo amaze gutoha akameraho amababi, mumenyeraho ko igihe cy'imbuto cyegereje. Namwe rero nimubona ibyo bibaye, muzamenye ko umwana w'umuntu ari hafi, ndetse ko ageze ku miryango yanyu. Ndababwira ukuri, iki gisekuru ntikizahita ibyo byose bitabaye. Isi n'ijuru bizashira, ariko amagambo yanjye ntabwo azashira. Nyamara uwo munsi cyangwa iyo saha ntawe ubizi, habe n'abamarayika bo mu ijuru, habe ndetse na mwana, bizwi n'Imana Data wenyine. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Uragasingizwa Kristo. Bavandimwe, uko umwaka wa Kiliziya ugenda werekeza ku musozo, n'umwaka w'abasivili ugenda ukura cyangwa hane sivili, ni nako natwe amasomo agenda twerekeza ku ishira ry'ibiriho ku isi. Umukristo akwiye guhora yibutsa aya magambo twasomye mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli ndetse no mu ivanjiri, atwereka ko ibintu byose bizagera igihe bigashira. Ariko umuntu uzaba yarakoze neza watazashirana nabyo, ahubwo we azigamiye ubundi buzima hirya y'ubu ngubu. Ndetse amasomo y'uyu munsi cyane cyane ivanjiri, icyo yadusabaga ni ukuba maso. Kuba maso bitavuze gukanura, ahubwo guhora umuntu yigengesereye, yitwararika, acunga kugira ngo hatagira aho umwanza hera amugusha mu cyaha yapfana, kigatuma atagera mu mubare w'abagenewe ubugingo. Ukundi kuba maso ni ugukora ibikorwa byiza. Mu isomo rya mbere Daniyeli yavugaga ati abantu bazaba baratoje imbaga gukora neza bazabengerana nk'inyenyeri mu bicu. Naho abazaba batarakoze gutyo ubwo ngubwo ni bamwe bazazukira gukozwa isoni, ni ukuzuka bacirwa urubanza rubajyana mu muriro w'Uwiteka. Bavandimwe, ikintu gikomeye dukwiye kumenya
nuko Imana nta muntu yaremeye kujya mu muriro. Mu ivanje ya Mata y'umutwe wa 25 baratubwira ngo umuriro w'iteka wagenewe sekibi n'abamarayika be. Ariko umuntu wiyemeza agatsimbara ku bubi bwe n'ibitekerezo bye bifutamye cyangwa n'ubugizi bwa nabi, uwo ni uwa wicira urubanza rwo kugira ngo azajye mu muriro w'iteka. Yesu Kristo numuhereza gitambo mukuru yaratwitangiye. Isomo rya kabiri ryatubwiraga ko yatanze gitambo cy'ubuzima bwe rimwe rizima kugira ngo twese twuhagirwe n'amaraso ye dushobore kwinjira mu bugingo bw'iteka. Bavandimwe, ayo mahirwe dufite yo gusanga impuhwe z'Imana zivugurura buri gitondo nk'uko umwanditsi wa Zaburi abitubwira, ese tuyasanga mu kihe kigero? Tuyasanganira gute? Zimwe mu nkuru zivugwa kuri Padre Pio zivuga ko hari igihe yigeze atembera mu kiliziya mu masaha y'ijoro, mu masaha y'igicuku hafi saa sita z'ijoro, nuko abona amatara aracanya. Agezemo asanga hari umuntu uri gukoropa kuri aritari. Amubaza uwo ari we, nuko aza kumenya ko ari imwe muri roho ngo zo mu purigatori zabaga ziri gukora ibikorwa byiza zitashoboye gukora hano ku isi, ku buryo ngo iyo roho kimwe n'izindi byo byasabaga habaga ari ugusabirwa kugira ngo zive aho hantu hisukuriro maze zijye kubona uruhanga rw'Imana. Padre Pio nawe yiyemeje kujya asabira izo roho zose zo mu isukuriro ku buryo yari afite gahunda y'uko zizashiramo. Yaravugaga ati roho zo mu isukuriro zigomba gushiramo zose zikajya mu ijuru zikabona ubwiza bw'Imana. Iki ni nacyo gihita kituganisha ku byo twe turi ku isi twakabaye dukora, ibyo dutegerejweho twe bari ku isi. Twakabaye dukora bya bikorwa byiza ari byo kwitangira kiliziya, kwitangira abavandimwe bacu cyane cyane abaciye bugufi kuturusha, tukabafasha uko tubishoboye. Amahirwe tubonye yo kwigorora n'abo twagize icyo dupfa nabo ntituyapfusha ubusa. Amahirwe tubonye yo gukora icyiza ntituyapfusha ubusa. Twe dukwiye kubaho kuri iyi si nk'abantu bari mu rugendo bagana iwabo h'ukuri. Nk'uko Bibiliya itahiwema kubitubwira, iwacu w'ukuri ni mu ijuru. Umukristo wese abahanze amaso Kristo mu ijuru ahari kugira ngo nawe azahagere. Bityo tukaba dukwiye gutsinda isi tugatsinda n'imibiri yacu kugira ngo ko tuba abantu babereye kuzasanganira Nyagasani igihe azigaragariza. Ibi bisaba guhora umuntu yisuzuma agashyira ku munzani akareba ibyo yatunganyije n'ibyo atatunganyije, maze ibyo yasanga bitatunganye neza akabisabira imbabazi akigurana Imana inzira z'ikigendwa. Kuko nk'uko tubizi urupfu ruratungurana, umuntu ashobora kwirirwa kuri iyi si ariko ntayiraremo cyangwa akayiraramo ntayirirwemo. Dusaba Imana rero uwo mutima udufasha kugira ubushishozi, kwisuzuma ndetse no guharanira ikiri icyiza tubishyizeho umutima, tukabipanga, tukabigambirira. Bifurije mwese kugira icyumweru cyiza. Nyagasani Yezu nabane namwe.